Amahoro y'Imana abane nawe mu izina rya Yesu Kirisito. Muri kumwe na Prophet Pasiteri Mbonyinshuti Etienne. Ndabanezerewe, aha turi ni ku rusengero rw'Imana yaduhaye, rw'Imana yaduhaye, kandi ifite imbaraga, ifite ubutware, ifite icyubahiro. Gukora kwayo kubane nawe aho uherereye hose. Umutima mwiza, kugira neza, gukora neza bibane nawe kuri iki cyumweru. Data wa twese aguha umugisha, aguha amahoro, aguha icyubahiro. Ibyo urimo gusengera byose, Imana ibigenze neza. Ntago nzi aho uherereye, ntago nzi situation urimo, ariko icya mbere ni uko wifuza kugirirwa neza n'Imana. Rimwe, kugirirwa neza n'Imana ni ukumenya kwihana ukava mu byo urimo. Aha wahita umbaza utese nta bantu bajya bagirirwa neza n'Imana batihannye? Birashoboka, ariko ntabwo ari cyane. Rimwe na rimwe usanga abantu Imana irimo ibagirira neza kubera yuko iba ishaka yuko bakiranuka. Mbese nawe wizeye gukiranuka? Imana y'amahoro irakugirira neza, Imana y'amahoro iragutabara, Imana y'amahoro iraguhuza n'igisubizo cyawe, Imana y'amahoro iraguha umugisha, Imana y'amahoro ifite imbaraga zo gukiza ubwo burwayi, Imana y'amahoro ifite imbaraga zidasanzwe binyuze muri Bibiliya, ijambo ry'Imana. Bibiliya ivuga ngo iki? Bibiliya iravuga ngo uwizera akabatizwa wese azakizwa, ariko utizera azacibwaho iteka. Ikintu nshatse kuvuga ni ukukubwira ngo komera, kubera yuko ibituma ugomba gukomera birahari n'ibikurwanya birahari, ariko Imana yo mu ijuru, Imana ihamagara, Imana ivuga bikaba, nawe ikugarutseho. Hanyuma rero icyubahiro cy'Imana kibane nawe, gukora kwiza kw'Imana kubane nawe. Data wa twese aguha umugisha aho uherereye hose, aho uri hose, aho uri hose. Kuri ino tariki ndagusengeye, nkwifuriza umugisha w'Imana. Gukora no gutegeka bibane nawe. Icyubahiro cyinshi cy'Imana, Imana ikubere maso, Imana ikubere ku rugamba, iguha amahoro n'amahirwe. Abakunyaze, bakakwambura icyubahiro, bakakwambura ubumuntu, bakakwambura buri kimwe cyose, bwira umutima wawe: Imana irabikoze, Imana ibigenje neza, Imana ibishyize ku mugaragaro, kandi Uwiteka agutabariye igihe. Hari ibintu urimo byakuruhije, byakubabaje, wirirwa ubisengera, buri gihe uhora ubisengera, uhora utabaza, uhora uvuza induru, ariko Kirisito ahagurukanye nawe muri uku kwezi kwa karindwi. Haleluya! Icyubahiro cy'Imana kikugirire neza aho uri hose. Data wa twese aguha imbaraga, aguha ubutware, aguha icyubahiro. Ndagusengeye mu izina rya Yesu. Ukeneye ubucuruzi, ukeneye ubukwe, ukeneye business, ukeneye kujya mu mahanga, buri kimwe cyose, ukeneye gukizwa, Uwiteka Imana akugirire neza, abane nawe, aguhe umugisha, umugisha Data atanga mu izina rya Yesu. Ndaguhanuriye, nanjye nihanurira. Hanurira ubuzima bwawe, hanurira umuryango wawe, hanurira igihugu cyawe, hanurira imbera urimo, ubuzima urimo buvuga ngo ndabwanze mu izina rya Yesu. Hanyuma Data wa twese araza kukugirira neza, araza kuguha imbaraga, araza kuguha amahoro, araza kugukomeza. Reka nkubwire ngo.